tubwubana no muri gari mirongo ari myinshi ariko wanzo virutonde urenze indi mirongo ni buri munsi ntabwo ari kuvuga uko byabimeze kose kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu mirongo imeze gute ni mu masaha y'umugoroba mu kigo gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo imirongo ni miremire mu byerekezo byose ariko urangarije amaso mu mirongo yose wa Nyabugogo nzove rutonde ni muremure cyane bitenegere bamwe mu bari kuri uyu murongo n'umunaniro mwinshi kuko bamaze amasaha arenga biri bahagaze batubwira ko ariko bihora nta modoka zihaba ndetse n'ingaruka bibagiraho mu buzima bwabo bwa buri munsi ashize nk'isaha n'igice ndi hano bitewe n'imodoka zagiye nizeza kugaruka wenda turaza kugenda ntago tubize gusa biratinda kubera imodoka ari nkeye uraza kamaro amasaha birahanga nimugoroba waturuka iri rutonde mu gitondo ugashobora gutegereza isaha n'igice utegereje imodokari ugasanga ni cyose kandi ugiye mu kazi gatangira saa moya za mu gitondo ikibazo usanga imodoka zose zitwara abagenzi zirari Kigali mu gitondo ntago zishobora kubona uko zitwara abagenzi zitavuye hano Kigali none ushobora kuvuga ukibaza ni iyi mpamvu ishobora gutuma imodokari zose zirara hano Kigali kandi bavuga ko hari ahantu zagombye kuba zikatira ingaruka zirahari kuko nk'iyo umuntu avuye ku kazi abagomba gutaha akaruhuka ejo mu gitondo akagaruka akazi n'ubundi urumva uragenda watinze ukuruhuka ukasubira ku kazi n'ubundi utigeze uruhuka neza ugasanga n'akazi nawo kari gukorwa neza uretse kuba wavuga utireka ntege moto mu gitondo ushobora gufata moto y'igihumbi na magana atanu kugira ngo ugere ku kazi nkanjye nkorera Kacyiru gufata moto y'ibihumbi bibiri kuva Rutonde kugera Kacyiru ntabwo buri munsi wayabona ntabwo bamwe mu mirongo inani ujye gutega moto y'ibihumbi bibiri ya mu gitondo ngo uzarye saa sita ureba n'uyu murongo uko umeze nk'uza kuwutegereza ntabwo utegereza ugiye mu kazi kawe of course ingaruka ni uko dukererwa kugera mu rugo no kugera ku kazi tugiraho ingaruka ari mu gitondo turakererwa hari igihe cy'icyuhe cyose dukeneye kuza ku kazi duhura n'ibibazo kubera imodoka ari nyinshi ingaruka bitugiraho ni uko tuhahagarara umwanya imodoka ni nyinshi icyaba abagenzi bifuza ngo ni uko bakongererwa umubare w'imodoka zikora kuri uyu murongo kuko bemeza ko iziyara ari nkeya kandi bituma akazi kabo ka buri munsi kangirika abantu akenshi imodoka zikunda kubura iyo bimaze kugera mu masaha y'umugoroba na cyane cyane na mu gitondo kuko abantu nibwo baba bari benshi ugasanga imodoka zabaye nkeya abantu bari ku murongo ariko iyo mu masaha ya saa sita saa munani gutyo nta murongo uba ukunda kuba uhari kimwe ni ukongera imodokari imodokari zirindwi purito imodokari enye ntabwo za sipotingi uno murongo ungana gutya ngira ngo nawe urawubona si ibyo ni ukuvuga ngo byibura nka rura yahanze iriya rinye yagombye kuba igera muri gare nayo ikareba uyu murongo ikavuga se abantu bangana gutya kugira ngo babahe imodokari enye imwe nipfa hasigare eshatu n'izibara eshanu imwe nipfa hasigare enye gutwara abagenzi bangana gutyo ubona ko ari ibintu bitoroshye ikibazo tubona ni uko imodoka ari nkeya kuri rinye yacu zakabaye zongerwa tukabasha kugera ku kazi ku gihe tukabasha kugerera mu rugo igihe ntitinde ku murongo kandi niko bihora buri gihe birasaba imodoka nyinshi kuko dufite imodoka nkeya kandi abantu ni benshi twagerageje kuvugana n'urwego rw'igihugu ngenzuramikorere ishami rishinzwe gutwara abantu kuri iki kibazo gisa n'icyabaye akarande ntibyadukundira iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Jean François Regis Ndayisenga BTN mu mujyi wa Kigali.